comedy, muri musique, muri gospel hose mba ndimo kumenya i Kigali. Ni nayo mpamvu nawe nakubajije menya ko wavukiye mu buhunzi, nawe yavukiye mu buhunzi ariko nageze hano mbere yawe, ariko ngo yaje arataha. Muri iyi generation yo turimo nyakwakira mwana, twebwe turi generation, turi urubyiruko tuzi neza amateka y'u Rwanda, tuzi aho twavuye, tuzi naho tujya. Buri iyo batubwiye gutora, twebwe twumva icyo bisobanuye, ni ugukomeza aho igihugu mu kigejeje nyakwakira mwana. Kandi turi generation itazigera izana ubutesi, itazigera ibatererana. Tugomba kujya, twiyemeje ko tuzajya tujya ku rugamba rwose ruhari, nka kwa kundi mwatumyeho abanyarubavu ngo baryame basinzire. Turifuza ko generation yacu tuzarwana urugamba, tugakora akazi neza, namwe mukagera igihe mukaryama mugasinzira nyakwakira mwana. Hari message abajene b'imusanze babwiye chairman ngo nihagira umuntu uzana ibibazo ku Rwanda, abajene b'Imana ngo bazamugira gute? Natwe abajene b'inyarugenge bo mu mujyi tuzaba turi kumwe n'abajene b'imusanze, tuzabagira gute? Tuzabavuna. Nyakwa chairman, haba muri science, muri medicine, muri military skills, urubyiruko dufite uyu munsi turiteguye, namwe muzagera igihe muryame musinziye. Turabashimiye nyakubahwa chairman. Ntabwo ari twebwe baje kumva, ni mwebwe bashaka kumva, ariko nashaka gusoza ku kantu gatoya kuko turi mu mujyi. Hanze y'i Kigali babita muzehe wacu, ariko i Kigali dufite umwihariko. Iyo twabonye wambutse umupaka ukaba ugiye mu nama, amanama nk'uko mwatwigishije, turavuga ngo tayari musaza agiye kuduhahira. So tariki 15 Nyakanga ku kwezi kuza tuzabyuka kare, tuzinduke, tujye gutora umusaza. Ni karibu nyakubahwa chairman, turabakiriye. Muraho abaturage ba Nyarugenge n'abandi bavuye ahandi, ndabashimiye. Ndashimira n'abatugejejeho, ndashimira n'abatugejejeho ababanje kutugezaho ibiganiro byiza bisobanuye impamvu turi hano, bisobanura amateka yacu. Ndabashimira mwese. Ndabashimira kandi ibyo tumaze kunyuramo hamwe. Ndabanza nshimire n'imitwe ya politiki n'abayiyobora batubwiye twese ubufatanye nibwo budutera imbaraga zo bikorwa kugera aho tugeze ubu. Kandi reka mbanze mpere urugero. Intare murazizi? Intare murayizi? Hari umuntu wavuze ngo ku rugamba ngo wamuha kugira abantu n'indwanyi
ubwo ni intore n'abasirikare baragereranyaga baravuga ngo aho kumpa ingabo z'intama ziyobowe n'intare wampa intare ziyobowe n'intama. Ariko twe twarabirenze, FPR n'abanyarwanda twagize ingabo z'intare ziyobowe n'intare. Icyo byashakaga kuvuga ibya mbere, ingabo z'intare, uvuga ngo n'ubundi izo ngabo nizo zijya ku rugamba. Kurwana nk'intare rero nta nubwo uba ukeneye cyane ukuyobora w'intama. Kandi iyo uri intare ukagira ingabo z'intama nta rugamba watsinda. Rero ibyo twabyumvise kare twebwe. Ndahera kuri ibyo mbashimira mwese abanyarugenge n'abandi batwumva, abanyarwanda, ibyo tunyuzemo mu myaka 30 ishize. Birimo aya mateka yose batubwiye abamaze kutugira ibyo batugezaho. Urugamba twarwanye rwari rukomeye koko, ariko uzi gutereranwa warangiza ugateranirwaho n'amahanga, babyumva byombi biri hamwe. Ubundi ntabwo u Rwanda rwari rukwiye kuba ruriho, bitewe n'uko rwatereranywe, ariko binatewe n'uko rwateraniweho. Iteka induru igahora ari induru ku Rwanda. Ariko abanyarwanda buriya bumwe dusubiramo twigisha buri gihe, kujya hamwe n'imbaraga, kugira intego n'imbaraga, gukora ibyiza bikureba wumva ari byo ushaka n'imbaraga. Ibyo rero mu guhindura amateka yacu niyo nzira twahisemo, niyo nzira twanyuzemo. Yewe n'ubu ndi umukandida wa FPR, ndetse dufite n'abo dufatanije. Kuza hano twarabanye, twanyuze muri byinshi hamwe, tugeze kuri uyu munsi. Icyizere rero kiri hagati yanyu na FPR
n'abandi bafatanije nayo bifuza ko iki gihugu cyahora cyubaka amateka mashya y'igihe tugezemo y'ibyo twifuza. Ibyo byose birivugira. Nicyo cyanzanye hano, ni ukubabwira ngo dukomeze tugirirane icyo cyizere, dukomeze dufatanye, dukorere igihugu cyacu, ndetse nka kwa kundi mubivuga, ibyiza ko biri imbere n'impamo, ntabwo ari impuha. Turacyafite urugendo rurerure, ntabwo turagera aho twifuza kuba turi. Ibyiza tumaze kugeraho ntabwo bidutera kwirara, ahubwo bidutera izindi mbaraga zo kubaka ngo tugere kuri byinshi twifuza imbere. Aha, ibyo ndaza kubigarukaho. Ndetse reka mbigarukeho ubu ngubu. Hari bwa butumire numvise Musa Fazili yangejejeho. Ntabwo njya nanga ubutumire, yewe cyane cyane yari ubutumire bw'ibyiza bwo kwizihiza ibyiza bimaze kugerwaho. Kungezaho ubutumire bwangezeho, nanjye igisubizo ndakibahaye. Ubu isigaye hanyuma ubundi iby'amatora, aho abantu batorera, ntabwo navuye hamwe ngo njye ahandi kubera ko nazi aho nari ndi, ahandi nakunze. Uko byagenze bibi byakozwe n'abandi, njye nta ruhare mbifitemo. Ariko ntibyambuza gutorera aho ariho hose, nkagaruka nkifatanya namwe igihe muba mutora. Tuzaba turi kumwe ibyo ari byo byose. Hari ibindi rero byavuzwe tumaze kugeraho muri ya nzira y'urugamba rw'imyaka 30 ishize. Rwose ibyo biragaragara, birumvikana nkaho ari byinshi, kandi koko nibyo na byiza, ariko bigaragara gutyo cyane cyane guhera aho tuvuye. Aho tuvuye ntabwo hari ahantu heza. Ibyo byiza rero iyo bibonetse ahantu bitigeze, ntabwo bisa nkaho ari byiza mu bindi byari bisanzwe. Inzira rero dusigaje mu byo twubaka ni ukugera ku byiza bindi
isanga ibyiza dufite twari tumaze kugira akamenyero. Ubwo ndifuza ko no kuri gutora kuri iriya tariki, buriya dutora umuntu, dutora abantu, hazaba hariho n'amatora y'abadepite n'iki, dutora abantu ariko muri bo tuba dufite ibitekerezo by'ibyo dushaka kugeraho tunyuze mu bikorwa by'abo bantu dushyize imbere ngo batuyobore. Nk'uko rero mutahindutse muri ba bandi, muri za ntare, za ngabo z'intare, ntabwo ndahinduka nanjye. Icyiza cyabyo rero, intare zibyara intare. Ubu dufite intare ntoya zibyiruka, abakobwa n'abahungu, muzakomeze dukomereze aho, ntituzahindure isura, ntituzahindure umuco, ntituzahindure kuba intare. Intare ikomeza ari intare, sibyo? Mwebwe batoya rero, kandi urugamba mvuga rukubiyemo byinshi. Urugamba izo ntare zirwana ni urugamba rwa politiki, ni urugamba rw'ubukungu, ni urugamba rw'ubumwe, ni urugamba rw'iterambere, ni urugamba rwa na bya bindi muzi, na bya bindi nabyo iyo bibaye ngombwa, ubwo muzaba muri intare ziyobowe n'intare z'uyu munsi cyangwa z'igihe kizaza. Ndetse intare zibavuyemo, zibakomotsemo, sibyo? Uru rugero rw'intare nabahaga byari bifite impamvu nyinshi. Indi, murabizi mu Rwanda ukuntu duteza imbere abakobwa, abagore, bashiki bacu, abatubyara n'abandi. Ariko burya muzi ko mu ntare, intare y'ingore ari ihiga.
ariko n'ubundi na hano no mu muco usanzwe n'uburyo dusanganywe abagore nibo bagira urugo. Urugero mvuga, urugo rugirwa na babiri, ariko kurugira navugaga bakora byinshi, mu rugo. Urugo rutarimo umugore muzima runayumbayumba. Ariko ibyo ngibyo nabyo mvuga, ibintu byose ni magirirane. Umugore akomeza urugo ari uko afite n'umugabo ubuzima barwubakanye. Ntabwo wavuga umugore utavuze umugabo, ntiwavuga umugabo utavuze umugore, nibyo navuga. Ahasigaye rero inshingano yacu, iki gihugu cyacu mureba cyagize amateka mabi, cyanyuze muri byinshi biteye agahinda, amateka yatwambuye abacu. Abantu basanzwe bagira igihe cyabo bakagenda, ariko gutwarwa n'undi muntu, ubuzima bwawe kurangizwa n'undi muntu ntabwo ari byo. Rero niyo mpamvu bitantangaza ko u Rwanda rwanyuze muri biriya, rwashibukamo abantu nk'amwe, abantu nkatwe, ariko ibyo ni ibikwiye guhoraho, bikwiriye guhora biranga u Rwanda. Ibyo rero kugira ngo bihoreho, abanyarwanda bahitamo neza, abanyarwanda bumva neza, abanyarwanda bakora neza. Twagize Imana rero muri ya mpinduka y'amateka tugeramo FPR. Fazili yabivuze FPR niyo twubakire ku byo tugezeho, dukomeze ibindi, hanyuma ibindi bizajya biza bihite. N'aba bandi twirirwa abantu basubizanya nabo babaza ibibazo ariko uzi ko hari abenshi banabituvuga batanatuzi. Hari ugize ba bandi biha kubaza abantu baba banasuzuguye cyane, ariko namwe mujye mubasuzuma.
mubane nabo, mubahe agaciro, mububahe, ariko gusa ari uko nabo babahaye agaciro kandi babubahe. Hari ugeze kumbaza rero, babaza buri munsi, baranasuzugura, barandeba bakabona, barambaza ngo ariko ngo wowe ngo harya ngo, barambaza ngo ndi iki, ngo ndababwira ukuntu yabivuze berekana ko ari nijiji. Barambaza ngo ariko ngo uri iki wowe, ngo uri mureke mbabwire, mureke mbabwire uko yambwiye. Yarambajije ngo uri tutu cyangwa uri hutsi. ubwo murumva icyo ashaka kuvuga, ntazi n'ibyo ari byo, ariko arambaza, ndamubwira ndi yewe mu Rwanda ndi ibyo byose n'ibindi utavuze. ubwo yashaka kumbaza niba ndi umuhutu niba ndi umututsi, ariko ati hutsi cyangwa tutu. Ndamubwira ni ibyo byombi n'ibindi, ariko icyangombwa ibyo byose bikubiye mu kuba umunyarwanda n'umunyarwanda. tuba abanyarwanda rero, dukora ibintu bizima, twiteze imbere, ibindi tujye tubishyira iruhande, tubirangiriza uruhande, sibyo? tariki 15 tuzaba turi kumwe. abo hakurya hariya muranyumva, turi kumwe? twagize ibyago muri kure cyane, ntabwo twegeranye neza, ariko ndizera ko munyumva. mwabintumiyemo rero, ntabwo muzabinsigamo, tuzaba turi kumwe, ntabwo muzantererana. ni intare ziyobowe n'intare. hanyuma dukomereze aho, twubake ubumwe, twubake demokarasi yo guhitamo ibidukwiriye, hanyuma ibindi ni ukunyerera ku majyambere gusa. musigarane amahoro, mugire ubuzima bwiza, amahoro y'Imana. murakoze cyane.
dore